Shalom shalom, turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Amazina nitwa MIGISHA Emmanuel, nkunda Imana n'abantu bayo. Turabashimiye ku bantu dukomeje kubana kuri iyi channel cyase kuri uburyo bw'ikoranabuhanga mu kiganiro cyo gusenga no kwinginga Imana yo mu ijuru ikomeze ibane namwe. Rero tujya tubona comment zanyu, tukabona ubutumwa mwatwohereje. Imana yo mu ijuru igibahereza umugisha. Hanyuma rero tudatinze reka dusenga Imana, hanyuma twinjire mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kuri Imana ihambaye, uri Imana igira neza, uri Imana yera, uri Imana ivuga bikaba ndetse yategeka bigakomera. Hanyuma turi imbere yawe uko ijambo ryawe ryarambwiye ngo muzakandagira hose hazahinduka hera kandi hezwa nawe. Turakwinginze kugira ngo bwiza bwawe bwongere bumanuke muri kano kanya, abera bawe bongere bakubone. Namaze kumenya neza ko ijambo ryawe rihindura, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ni ubutsinzi, ijambo ryawe ni inkota ityaye. Ngaho turakwemereye, reka wongere ugire byinshi uhindura mu mitima ya benshi, mu mitima y'abazayumva, mu mitima y'abari kurikiranye, mu mitima y'abari mu Rwanda, abari hanze, abari mu mpande zose. Kristo wongere ududubize amazi atemba, nkuko Ezekiel yabyanditse mu bice 47 umurongo wa 7 n'uwa 9, ngo maze ngo umujyana mu rusengero ngo abona amazi asuma, ngo hanyuma ayo mazi asuma ngo akajya sohoka mu rusengero ngo agera mu nyanja, ngo ikizima cyose ngo cyari kiri muri iyo nyanja kitari gifite ubuzima cyongera kwakira ubuzima. Rero ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni uburyo, ijambo ryawe ni imibereho, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rirazura, ijambo ryawe ryongera kurema ibitariho bigahinduka ibiriho, ijambo ryawe ryongera gufata ibitafatikaga rikarihindura ibifatika. Haleluya. Turagushimiye Mwami, turagushimiye, tuguhaye karibu ubutatu butagatifu, Imana Umwana na Mwuka Wera baganze hano hantu. Urakoze, tubigusabye twize mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amahoro y'Imana rero abane namwe. Reka dusome ijambo ry'Imana tudatinze. Turasoma ibyakozwe n'intumwa, ibice byaho ni 6, umurongo waho wa 4. Kadusome ibyakozwe n'intumwa, ibice byaho ni 6, umurongo waho n'uwa 4. Ngo ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Amen. Ngo ariko twebwe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Turi bazima tuzasenga, turi mu makuba tuzasenga, turi mu munezero tuzasenga. Ndashaka kubabwira, ntago dusenga kuko twanezerewe gusa, ntago dusenga kuko twariye tugahaga gusa, yewe nta nubwo dusenga kuko turi mu bibazo. Hari abantu bibuka gusenga ariko bageze mu ntambara, hari abantu bibuka gusenga ariko bageze mu bibagerageza, hari abantu bibuka gusenga ariko bageze mu bibaruhije. Ariko ndashaka kukurarikira gukomeza gusenga, nuhinduka umunyamasengesho gusa, ahubwo ahinduka amasengesho. Muri iyo usenga hari ibintu Imana yo mu ijuru hindura, iyo usenga hari ibintu Imana yo mu ijuru ikora, iyo usenga hari ubundi buryo bw'ubutabazi, hari ubundi bufasha buturuka mu ijuru bwongera kugera ku buzima bwawe. Ndakurarikira gusenga. Ijambo ry'Imana natubwiye ngo ariko twebwe abubaha Imana, ariko twebwe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana, tuzakomeza kubana n'Imana, tuzakomeza kuzura umwuka, tuzakomeza kuvuga Imana. Haleluya. Tudacitse intege, tudahuye n'ibidukanga n'ibidukamura. Ndagira ngo ubwira aho uherereye hose, waba urwaye, waba uri mu bitaro, waba uri muzima, waba uri mu birori runaka, ndagira ngo ubwire ngo intego ugire gusenga. Isengesho rirahindura, isengesho rirarema. Hari benshi tubona ubutumwa bwabo yuko isengesho ari cyo ryakoze. Numva nkurarikira gusenga no kugabura ijambo ry'Imana rizima, ritari rivangiye. Haleluya. Kuzura umwuka wera, umwuka wera agatura muri wowe, ukabana n'Imana, ugashira amanga. Haleluya. Wumvira Imana.
hari abantu tubona muri Bibiliya barimo abumviye Imana. Wibuke Imana yigeze ibwira Aburahamu cyangwa se Aburahamu mu gitabo cy'Itangiriro bice byaho 12, iravuga ati yewe Aburahamu we, imuka, haguruka, usige inzu ya so, ugende ujye mu gihugu nzakwereka. Ndiho nsomira ijambo natangaye cyane. Imana ibwira Aburahamu ati haguruka ugende. Ndivuga ngo yari mutegetse ibintu bikomeye, gusiga bene se, gusiga bo mu nzu ye, gusiga famiye ye. Impamvu yari yabategeka kubasiga ni iyihe? Nuko yabonaga bagikorera imana z'abanyamahanga, cyangwa se mu yandi magambo bakiri mu gukorera ibigirwamana. Haleluya. Irangije avuga ati imuka, haguruka, haleluya, haguruka ujye mu gihugu nzakwereka. Aburahamu nibyo koko yumviye Imana, yumvira umuhamagaro, ariko ntiyakora icyo Imana yamubwiye. Uko yamubwiye kugenda wenyine, ariko arangije ngo ajyana na Loti. Hanyuma ndi gusoma iri jambo, hari ikintu natekerejemo, hari n'ikintu nakuyemo. Kubera iki Imana yabwiye Aburahamu ikavuga ati haguruka ugende ujye mu gihugu nzakwereka, hanyuma nimubwira igihugu icyo ari cyo. Haleluya. Mu yandi magambo hari kode irimo aho hagati itarigeze ivugwa, cyangwa se hari kode irimo aho hagati Imana itigeze ibwira Aburahamu. Aburahamu uyumve, mu yandi magambo, niba umuntu ajya muri misiyo, agenda muri misiyo azi aho agiye, azi icyo agiye gukora. Ariko Aburahamu we yahagurutse atazi igihugu agiyemo. Hanyuma rero si uko Imana ari umuswa yakoreza umuntu idafite uburyo cyangwa se idafite aho imwohereje, ntabwo bibaho. Ahubwo impamvu itahise imubwira igihugu nuko yari ibizi neza ko nubwo imubwiye kujya mu gihugu izamwereka, ariko atazagenda wenyine. Kandi wibuke yamubwiye kugenda wenyine, hanyuma ajyana na Loti. Ajyanye na Loti rero, mwibuke bageze mu nzira, bamaze kugera muri kiriya kibaya, uko byagenze batangiye gutukana, batangira gushwana, batangira kwangana, atangira kuzamo amakimbirane, atangira kuzamo intonganya. Hanyuma wibaze, iyi Imana iza kuba yaramubwiye igihugu agomba kujyamo mbere, bakahaguruka bakajyandirana, bakajyana bose bari kumwe, byari kugenda biti? Bivuze ngo muri gihugu bari kugeramo bari kuza kugiramo intonganya. Rero Imana ntigikora ikosa niri na rimwe ryo kuguha Kanani yawe, ryo kukwinjiza mu mugisha wawe, utarabanza gutandukana na Loti, utarabanza gutandukana na Tera. Tera bisobanuye iki? Tera bisobanuye ibisitaza, hanyuma Loti bigasobanura urukerereza. Mu yandi magambo, Aburahamu yari yasize se Tera ari we bisitaza, ibyo yari yabisize, hanyuma arangije ajyana na Loti, bisobanuye urukerereza. Mu yandi magambo yari ukumukerereza mu nzira. Haleluya. Yari yajyanye n'umukerereza, yari yajyanye n'umudindiza, yari yajyanye n'umubuza amahoro. Birashoboka ko nawe mu buzima bwawe wajyana n'ugutinza, wajyana n'ugukerereza, ariko ndagira ngo utangarize ngo humura, mu ijuru hari Imana ijya ibasha gucangura ibyari byicanze. Haleluya. Ndagira ngo ubwe ngo ni Imana ibohora, ni Imana ihindura amateka, ni Imana ihindura ubuzima. Nyuma Aburahamu rero amaze gushwana na Loti, hanyuma abwira Loti ati rero igihugu cyose kiri imbere, hanyuma aho uzerekeza amaso, cyangwa se aho uzahitamo kujya uzahajye. Nuhitamo iburasirazuba nzajya iburengerazuba, nujyamo amajyepfo nzajya amajyaruguru, ariko hagati yanjye nawe he kuza kubonekamo intonganya. Haleluya. Umuntu wuzuye umwuka wera, umuntu wongeye kumva ijwi ry'Uwiteka, umuntu wongeye kumva isengesho rimukozeho. Haleluya. Ahita yongera akisuzuma, yarangiza kongera akiyimira, yarangiza kongera agasubira mu murongo wa nyawe. Mu yandi magambo, Aburahamu yarasubiye mu murongo wa nyawe. Haleluya. Hanyuma Loti ngo abone ikibaya kinetse neza, kimeze neza, aravuga ati ngenderekeza hariya. Hanyuma Aburahamu we ngo arazamuka ku gasozi katari ikintu na kimwe, ngo ari kageze munsi ibiti bitamanure, ngo ijwi ry'Uwiteka ryongera kuvugana nawe. Haleluya. Imana yongera kuvugana nawe. Hari haciye igihe Imana itamuvugisha, hari haciye igihe Imana yaramwihore, ariko ndagira ngo ubwe ngo ugarutse ku Uwiteka, Imana yongera kubana nawe. Iyo ugarutse ku Uwiteka, Imana yongera kukugarukaho. Iyo ugarutse ku Uwiteka, Imana igutandukanya n'umuvumo. Hari imivumo bajya batuvuma nidufate. Reka dukoreshe ijambo riri mu Migani ibice 26 umurongo wa 2. Haravuga ngo nk'uko igishwi kijarajara n'intashya
uko iguruka niko n'umuvumo w'ubusa utagira uwufata. Reka twongere dusubiremo. Nk'uko igishwi kijarajara n'intashe uko iguruka niko n'umuvumo w'ubusa utagira uwufata. Ndashaka kukubwira ngo habe imivumo bakuvumye, habe ibyo batongereye, habe ibyo bavuze ngo ntuzageraho, habe ibyo ubona nanzira, habe ibyo ubona ukabona biri mu kazitiro, ndagira ngo ubwire ngo ntibizagufata. Wowe gahunda ni ugusenga, gahunda ni ukubana n'Imana, gahunda ni ukuzura umwuka wera, we gusenga, ariko ugasenga witandukanyije n'ikibi. Haleluya. Ndagira ngo utangarize ngo iyo usenga nta muvumo uheruka wagufata. Iyo usenga hari ibintu Imana yo mu ijuru ikurinda. Iyo usenga hari uburinzi bukuzengurutse. Iyo usenga ndumva nshaka kurarikira gusenga, ndumva nshaka kurarikira kubana n'Imana, ndumva nshaka kurarikira kuzura umwuka wera. Haleluya. Haleluya. Hari ubuhamya bwinshi dufite bw'abantu Imana yagiye igirira neza, natwe ubwacu turi ubuhamya bwigendera bw'ahantu Imana yagiye idukura, bw'ahantu Imana yagiye idukorera. Hanyuma ndagira ngo urarikire gusenga, nkubwira ngo humura, komera mu kigeragezo cyawe, komera mu rugamba rwawe. Reka dusenge Imana, ariko nkubwira ngo humura, nta muvumo uzagufata kubwo gusenga. Bwoba nibushire, he kugira ibigutera ubwoba, he kugira ibigukamuye, he kugira ibiguciye intege. Ndagira ngo ngo Yesu niwe murengezi, Yesu niwe mujyanama mwiza. Haleluya. Niwe ujya uturwanirira, ndetse ibyo tubona n'ibyo tutabona niwe ujya utuneshereza. Ndagira ngo komera, shikama kandi tuza, nukurwa umutima n'ingabo za Ashuri, kuko muri kumwe nawe harakomeye. Imbaraga ziri muri wowe n'iz'agaciro. Haleluya. Reka dusenga Imana, ariko ndagira ngo humura, we komeza usenge, kuko twatangiye ku ijambo rivuga ngo ariko twe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Senga kandi ukomeze kwihangana, nta mvura idahita. Reka dusenga Imana. Turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kuri Imana ihambaye, turagushimye kuri Imana igira neza. Ni wowe ujya uturwanira intambara izo tuzi ndetse n'izo tutazi, kandi ni wowe ujya ufata ibitari ukabihindura ibiriho. Ni wowe ujya ufata ibitagaragara ukabihindura ibigaragara. Rero muri iri sengesho turakwinginze mwuka wera, mwuka wera amanuke, hanyuma agere kuba dukurikiye, kuko namaze kumenya neza ko ijambo ryawe rigeze birakunda, ijambo ryawe aho rigeze birakoreka. Mu izina rya Yesu Kristo, ijambo ryawe ni ubutsinzi. Haleluya. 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 Reka data abera bawe wongera ubahezagire, abera bawe reka wongera ubagereho. Hari abaruhijwe n'umubiri, hari abarwaye, hari ababona nanzira, hari ababona nta cyerekezo, hari ababuza akazi, hari abeze ku gisasiro, hari abafite uburwayi budakira. Mu izina rya Yesu Kristo abo turongeye turabazamuye muri kano kanya. Mu izina rya Yesu Kristo nubagirire neza, nubagirire neza, nubahagarareho. Reka data witamurure, kuko twamaze kumenya neza ku ijambo ryawe rirema. Iyo umuntu yamaze kongera kugaruka mu mwanya, iyo umuntu yamaze kongera kugaruka mu nzira, iyo umuntu yongera kugaruka hafi yawe, wongera kumugirira neza, wongera kumuteturura, wongera kumuhagararaho. Abrahamu niko wabigenjeje, urangije Kristo, urongera uramwororotsa, urongera uvugana nawe. Mu izina rya Yesu Kristo reka wongera uvugana n'abaduteza amatwi, reka wongera uvugana n'abadukurikiye. Mu izina rya Yesu Kristo ubutware bwawe n'uburinzi bwawe byongere bigaragare kuri buri umwe wese. Yongera kumve, yongera kumve, yongera kumve, yongera kubone, abone gukomera kwawe, abone ubwiza bwawe, abone icyubahiro cyawe, abone uburinzi bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo nirukanye buri kimwe cyose cyatuma asubira inyuma, nirukanye buri kimwe cyose cyamubera inzitizi, nirukanye buri kimwe cyose cyatuma atuzura mwuka wera. Mu izina rya Yesu Kristo reka witamure rero, reka wikorere, kuko uri Imana y'akandi karyo, kuko uri Imana yo mu bundi buryo, kuko uri Imana ishobora byose. Kandi namaze kumenya neza ko nta sengesho na rito yaribaho, kuko buri umwe wese yaje imbere yawe uramwumva, buri muntu wese yaje imbere yawe wongera kumutega amatwi. Habwa icyubahiro rero ko hari icyo wongeye kurema, habwa icyubahiro rero ko hari icyo wongeye gukora mu mitima ya benshi. Mu izina rya Yesu yakoze Kristo, amen. Shalom, shalom. Imana mu ijuru ibahereze umugisha, amahoro y'Imana abane namwe, kandi mukomeze kwizera mu ijuru hari Imana ihindura ibyanze guhinduka. Murakoze.